yesashemwe benedata nongeye kubasuza amazina yanjye nitwa lambert bariho kuri uyu mugoroba akaba ari gihe we ugiye gusangira namwe ijambo ryimana turi mu bihe bidasanzwe twatewe n'icyorezo cya covid19 cyangwa se covid cumi n'icyenda ni icyorezo cyahinduye ubuzima bwacu mu buryo butandukanye kandi byageze kuri buri wese ariko by'umwihariko ku rubyiruko cyahinduye ubuzima mu buryo budasanzwe bamwe mu rubyiruko bakoraga bafite akazi hari abagatakaje abakigafite barakora amasaha amwe ntabara amasaha yose ikindi gihe bagakorera mu rugo yewe hari n'urubyiruko rwinshi rwabaga ruri mu mashuri mu gihe nk'iki ariko kuri uyu munsi rutari mu mashuri ahubwo ruri mu ngo hirya no hino hari ndetse na gahunda nyinshi zajyaga zihuza urubyiruko gahunda nakwita sosiyale aho urubyiruko rwahuriraga rukungurana inama rugafashanya ariko uyu munsi ibyo byose ntabwo bigishoboka iyo ubirebye rero kuba urubyiruko rutagishobora kugira uruhare muri izo gahunda zitandukanye abandi batakiri mu mashuri bifite ingaruka zitandukanye aho ushobora gusanga abantu bafite umwanya mwinshi rimwe na rimwe batazi n'icyo bari bukoreshe kuri bamwe bikagaragara nk'aho uwo mwanya urenze uwo bakeneye bakaba batazi n'icyo bari bushobore kubikoresha muri iyo kontekst rero hari ibibazo byo kwibazaho ese uyu mwanya waba uhari urubyiruko rufite ni umwanya rwakoresha iki ese dukwiye kuwukoresha guti? ikindi ese uyu mwanya ni ikibazo cyangwa ni opotuniti cyangwa ni amahirwe umuntu abonye ikindi nacyo cyo kwibaza ni ukwibaza ngo imana iravuga iki ku mwanya nk'uyu nguyu aho urubyiruko rwinshi rufite umwanya utandukanye bitandukanye n'imyaka yabanjirije kubera iki cyorezo cya covid nayinitini muri iyo rero niho tugiye gufata akanya tuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo iyubake mu gihe kwiyubaka bigishoboka mbivuze mu cyongereza navuga ngo ekwipu yuwa selfu wale yukan while it is still possible iyi nsanganyamatsiko niyo ubuyobozi bw'urubyiruko muri omega church rwatekerejeho kuganiraho kuri uyu mugoroba mu kwitekerezaho uyirebyeho ubwayo hari ibintu byinshi uhita ubona icya mbere baravuga ngo iyubake iyubake cyangwa se equipe yourself icyo gice cya mbere kiravuga ngo ubwirwa afite amahirwe afite ubushobozi biracyashoboka ko yakwiyubaka ariko bongeyeho ijambo rivuga ngo while you can cyangwa se mu kinyarwanda mu gihe bigishoboka ko wakwiyubaka bifite ikindi kintu gikomeye bivuga biravuga ngo hari umunsi kwiyubaka biba bitagishobotse bikaba bitagishobotse kubera impamvu zitandukanye ariko naho nakwiyubaka ugasanga wiyubatse imburagihe wiyakwipinze imburagihe bityo bitagifite icyo biribuze kukumarira nibuka kera tukiga muri za mirongo icyenda n'icyenda mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda hari ikintu twitaga ngo ni ukubyibushya ihene ku munsi w'isoko icyo gihe twabaga dushaka kuvuga iki umuntu yabaga amaze igihe azi ko hari ikizamini hari interogasiyo hari kwi hari tesite ariko ukayimara igihe uryoshya uri wibereyeho mu buzima busanzwe hanyuma ukajya gushiduka ugashiduka umunsi w'ikizamini wageze akenshi rero wasangaga umunsi buri ikizamini kiri bube aribwo abantu benshi bibukaga kwiga ugasanga yagiye yafashe amakaye yatangiye kwiga ariko ukajya kubona ukabona byamugoye arifuza ko umunsi warenga ntugire amasaha makumyabiri n'ane gusa ahubwo ukaba wagira n'amasaha arenze wenda akaba nka mirongo itatu n'atandatu ugasanga rero ye ashatse kwiga ariko agiye kwiga mu buryo bw'impetagihi mu buryo atagifite igihe niyo mpamvu rero twabyibutaga ngo ni ukubyibushya ihene ku munsi w'isoko bivuga ngo ihene yawe ubundi ushaka kuyigurisha utangira kare uyibyibushya uyigaburira ukayitaho ukayiha ibyo ikeneye byose kugira ngo ishishe n'uyijyana ku isoko buri wese uzayireba azavuga ati ''ihene yanjye rwose ikeneye kuba'' ''ihene rwose nayigura amafaranga menshi kubera ko irashishe kandi imeze neza'' hari igihe rero umuntu ashiduka umunsi w'isoko wageze akaba aribwo ajya kugaburira ya hene amaze igihe yicisha inzara ibyo ni nabyo ntagereranya n'iki kintu kiri kuvugwa muri iyi nsanganyamatsiko aho bavuga ngo ekwipi yuwasilufe wayire yu kan mu yandi magambo iyubake mu gihe kwiyubaka bigishoboka kugira ngo utazashiduka umunsi w'isoko wageze akaba aribwo ujya kubyibushye ihene icyo gihe ntacyo bizaba bikimaze niyo mpamvu rero twe nk'urubyiruko abakiri batoya dukwiye gufata igihe tugatekereza kuri iyi nsanganyamatsiko ese ni iki imana yaba ishaka kuvuga muri aya magambo munyemere senge gato mbere yuko tureba ku ijambo ry'imana mwamiimana turagushimiye ko uduhaye akanya ko kugira ngo tugire amagambo yawe tuganira iyi nsanganyamatsiko dufite ntabwo ari insanganyamatsiko yoroshye ariko ni insanganyamatsiko ifite pate ku buzima bwacu bw'uyu munsi ndetse n'ubuzima bwacu bw'iteka ryose turagusabye rero ngo umwuka wera udufashe kugira ngo twumve icyo uri kuvuga bityo icyo uvuga abe ari nacyo dushyira mu bikorwa uturinde gusa kubyumva ahubwo udushoboze kubishyira mu bikorwa kugira ngo icyubahiro cyose kikugarukire natwe tubashe gusohoza icyo wagambiriye ku buzima bwacu ibyo byose tubisabye mu izina ry'umwami wacu y'isuku isito amen reka rero dufate akanya tuganire kuri iyi nsanganyamatsiko yacu aho tugiye kuba tureba ngo iyubake mu gihe bigishoboka kwiyubaka mu gihe kwiyubaka bigishoboka ndifuza gutangirana n'amagambo tuza gusanga mu gitabo cya zaburi, zaburi igice cya mirongo icyenda turasoma umurongo wa cumi ndetse tugeze ku murongo wa cumi na rimwe Zaburi ya mirongo icyenda umurongo wa cumi kugera ku murongo wa cumi na kabiri ijambo ry'imana riravuga ngo iminsi y'imyaka yacu ni imyaka mirongo irindwi ariko kandi nitugire intege nyinshi ikagera kuri mirongo inani nyamara ibyiratwa byayo ni imiruhono n'umubabaro kuko vuba natwe tukaba tugurutse ninde uzi imbaraga z'uburakari bwawe akamenya umujinya wawe uko wowe ukwiriye kubahwa umurongo wa cumi na kabiri ari hari n'urupfundo rw'ibyo tugiye kuganiraho utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge imana yacu idufashe cyane aya ni amagambo yavuzwe n'umugabo ukomeye twese twubaha witwa Monse, Monse tumuzi nk'umuntu wabaye mu igiputa wavutse mu gihe abandi bana b'abahungu bose bagombaga kwicwa ariko kuko imana yari imufiteho umugambi igira uburyo yigisha ababyeyi b'ubwenge bityo baramuhisha muri uko kumuhisha yaje kwisanga agiye kurererwa mu nzu ya farawe ubuzima bwa munsi rero buciyemo ibice navuga nka bitatu by'ingenzi igice cya mbere ni imyaka mirongo ine ya mbere yamaze arererwa kwa farawe bivuga ngo aho hantu yari abayeho neza aho hantu ubuzima bwari bumeze neza aho hantu yahigiye byinshi yiga ubwenge bwo mu Egiputa yiga ubuhanga butandukanye ndetse atozwa n'imirimo itandukanye n'ubuhanga igisirikare mu buryo butandukanye yari umuntu rero ukomeye wari ufite ubwo buzima abayeho mu buryo bumeze neza ariko nanone bibiri y'i ngo ubuzima bwa monse ntabwo bwagarukiye aho gusa ahubwo igihe cyarageze aza kuva mu ngoro yo kwa farawo aza kwisanga yagiye mu butayu ndetse akazi yashoboraga kubona ko ako kuragira intama z'uwaje guhinduka sebukwe ari we witwa Yetiro iyo myaka mirongo ine rero yo mu butayu aragira intama ni ikindi cyiciro cy'ubuzima bwe bwa kabiri ikindi cyiciro cy'ubuzima bwa gatatu noneho ni ubuzima bwo kuva na bisire yeri mu igiputa akabafasha kuva mu igiputa abavanye mu maboko ya farawo hanyuma akabambutsa inyanja itukura hanyuma akabajyana mu nzira ijya igana mu gihugu cy'isezerano igitangaje cy'ubuzima bwa monse iyo nzira yari yoroshye ariko bayihuriramo na byinshi bitandukanye ku buryo bamaze imyaka irenga mirongo ine bagenda muri ubwo butayu babuzengurukamo monse turabizi ko yaje kurangiza ubuzima bwe ataragera mu gihugu cy'isezerano ntekereza ko muri icyo gihe cyose cyo kuba muri ubwo butayu muri icyo gihe cyo kuyobora bisi akitegereza ubuzima niho yanditse aya magambo yo muri za buri ya mirongo icyenda avuga amagambo akomeye cyane aravuga ngo buriya iyi myaka yo kubaho kwacu hari uburyo twicara tukumva ni myinshi cyane tukumva dufite ubuzima bwose dushaka kubaho ni nk'aho tuzabaho iteka ryose muri iyi si muri ubu buzima ariko aravuga ati hari ikintu tudakwiye kwibeshyaho buriya iminsi yo kubaho kwacu ni imyaka mirongo irindwi ndetse iyo twagize imbaraga iyo twayi twaramye tukarushaho kurama iragenda ikagera kuri mirongo inani ariko yongeraho ikintu gikomeye aravuga ngo ibyiratwa byayo ni imiruho iri aho ngaho gusa ese ibi bishatse kuvuga iki biravuga ngo ubuzima bufite umunsi bwatangiriye ariko bufite n'igihe buzarangirira iyo ni ikintu tutajya dutekerezaho buri gihe twumva iyo wavutse cyane cyane ukiri muto ukibasha ugikora byose ukizimiza ukicyura uba wumva ubuzima bwose ubuzima bwawe buri imbere yawe busa naho ari ubwiteka ryose ariko munsi nk'umuntu wari waritegereje ubuzima aravuga ati wowe ya ntihagire umuntu ubyibeshya ubuzima bufite itangiriro ariko ubuzima bunafite ni iherezo ikindi kintu cya kabiri yavuze yaravuze ngo n'ibyo n'ibiri hagati y'itangiriro n'iherezo ry'ubuzima buri rimwe na rimwe hari igihe twumva ari ibintu twakwirata twakwivanta twakwishimira ariko aravuga ngo nabyo ntabwo ari ibikwiye kwishimirwa mu gihe bidakozwe kubw'umutima w'ubwenge imana yatanze nicyo rero cyatumye agera ku murongo wa cumi na kabiri avuga amagambo akomeye ari nayo azingiyeho icyo dushaka kuvuga kuri uyu munsi aravuga ngo niyo mpamvu ubu dukwiye gusaba uwiteka utwigishe mana utwigishe kubara iminsi yacu mu yandi magambo bivuze mu rurimi rw'iki gihe utwibutse ko tujya duserebura za aniveriseri za bafudeyi iminsi y'amavuko yacu ariko ntituyiselebure gusa kugira ngo tuvuge ngo twakuze twameze ubwanwa twameze amabere twabaye abantu bari aho ngaho bakomeye ahubwo kubara iyo minsi bidutere gutunga imitima ifite ubwenge kubera ko ntitubaho tudafite imitima ifite ubwenge ubuzima bwacu ibyiratwa byabo ibyo tuzabikoramo ntabwo ari ibintu bizaba bifite icyo bimaze mu buzima bw'iteka ryose icyo rero akaba ari ikintu dukeneye gutekerezaho dukeneye kwibuka tukiri n'abajene tukamenya ngo hari umunsi wo kuvuka hari umunsi wo kuva muri ubu buzima ariko no hagati aho ngaho ibyo dukwiye gukora bikwiye kuba ari ibifite akamaro bishobora kuba byanaduherekezana nyuma y'ubu buzima ikindi nacyo dukwiye gukura aho ngaho twibuke yuko dukeneye umutima w'ubwenge wadufasha kugira ngo tubashe kubaho muri ubu buzima ibi ndabihuza n'andi magambo yanditswe na paul mu befeso mu gitabo cya befeso turasoma duhereye ku murongo ku gice cyawo cya gatanu turasoma umurongo wa cumi na kane tugeze ku murongo wa cumi na karindwi igitabo cya befeso igice cya cumi na kane igice cya gatanu umurongo wa cumi na kane kugera ku murongo wa cumi na karindwi uko niko ijambo ry'imana rivuga riravuga ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke kirisito abone uko akumurikira nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi arimo ibi nuko ntimukaba bapfu ahubwo mumenye ibyo umwami wacu ashaka imana idufashe cyane aya ni amagambo akomeye nayo yavuzwe na paul nawe yari undi muntu w'umunyabwenge wari warakoze ibintu byinshi yashoboraga kwirata ariko igihe kiragereza gusanga atari byo aza kubakaho mu buzima mu mpuguro nyinshi rero yatanze hari iyi iyindi yavuze ikomeye ubonye muri iki gice cya gatanu cy'abafeso ku murongo wa cumi na kane atangira avuga ngo wowe usinziriye kanguka kugira ngo kirisito ndetse ntukanguke gusa ahubwo na zuke kugira ngo kirisito abone uko akumurikira hari igihe mu bihe nk'ibi ngibi abantu tuba tubayemo ukabona bwakeye ntuzi uko biri buze kugenda nta gahunda ihari nta ringi nta cyerekezo nta nta wuzaho ibintu biri kuva n'aho biri kujya hari igihe kigera umuntu akamera nk'aho yishyize muri puwe mowa akamera nk'aho yishyize mu mwanya wo kutagira icyo atekerezaho kutagira icyo apanga ariko ijambo ry'imana ritangiye rivuga ngo yewe wowe usinziriye wishyize muri puwe mowa kanguka ariko ntukanguke gusa unazuke kugira ngo kirisito abone uko akumurikira mu yandi magambo icyagufasha kujya mbere si uko kovide irangira icyagufasha kujya mbere si uko basubizaho ko gahunda zongera gutangira icyo ukeneye kurusha ibindi ni kirisito wagufasha kumenya icyerekezo cy'ubuzima icyo ukeneye kurusha ibindi ni ugukangukira kirisito si uko utariho si uko utabayeho ariko ushobora kuba upfuye muri kirisito kanguka rero kirisito abone uko akumurikira kanguka wongere ube muzima kuri kirisito kugira ngo ibyo avuga byose ubashe kubyumva kuko ubuzima bwawe ntabwo aho ugeze uyu munsi hamucitse ntabwo yarangaye ngo uyu munsi uba ugeze aho ugeze uyu munsi ibi nabyo arabifite mu kiganza cye niyo mpamvu nkubwira ngo kanguka umubwire ngo ariko ko wateganyije ko nzabaho muri iki gihe ubu noneho urifuza ko mbaho mu buhe buzima muri kino gihe cya kovide aho ntari mu ishuri aho ndafite icyo nkora aho ubuzima busa naho mfite umwanya ariko ntazi icyo ndibuze gukoresha Naho rero yatangiriye paul avuga muri aya magambo dusomye ngo kanguka wowe usinziriye ariko unazuke christian abona uko akumurikira ikindi yavuze gikomeye yaravuze ngo mwirinde cyane uko mugenda mwirinde cyane uko mugenda mbivuze mu yandi magambo mwirinde cyane uko mubaho mu buzima bwanyu iki kintu cyo kwirinda uko tubaho kirakomeye cyane ni ukuvuga ntitubeho turi bambo na bucya ntitubeho nk'abantu badafite icyerekezo ntitubeho nk'abantu batazi iyo bari kujya ariko twirinde cyane kuko yongeye ijambo rikomeye aravuga ngo nimugende nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge icyorego akaba ari ikintu gikomeye muza n'icyo pa aa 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 ngo imana itwigishe kubara iminsi yacu mu buryo butuma dutunga imitima ifite ubwenge bwange na none burongiye buragarutse kuvuga biratwereka ngo iyo umuntu atazi ubwenge burya ahaguruka atazi iyo agiye aba ari ahongaho ushatse wabigereranya n'umuntu wenda ufite uburwayi bwo mu mutwe ashobora guhaguruka ntabwo umubaza ngo uyu munsi uririrwaye oya ari buhaguruke ari bugende hari uwo bajya baserereza bakavuga ngo umunsi umwe yari aricaye abona yicaye nta cyo ari gukora arikangurira aravuga ngo ariko se aho gusara ndasutamye yumva yakagombye kuba hari irindi arimo bijyanye n'ubwo burwayi afite bwo mu mutwe ariko atazi ari n'ibiki uwo ni umuntu rero wumupfapfa ni umuntu udafite ubwenge ariko wowe ntukwiye kubaho nk'udafite ubwenge ukwiye kubaho nk'umuntu ufite ubwenge ikindi kintu yavuze rero kijyanye n'aya magambo turi kuganiraho ni aho yavuze ngo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi akenshi iyo dutekereje kuri iryo jambo gucunguza uburyo umwete abantu benshi batekereza ko ari ugukora cyane bagatekereza ko ari ugukora ibintu vuba vuba oya ntabwo ari aricyo bivuga ndabivuga mu buryo bubiri uburyo bwa mbere mbivugamo ni ugukoresha amahirwe yose ubonye bivuga ngo ni make a good use of every opportunity amahirwe yo kuba utari mu ishuri ese urayakoresha gute amahirwe yo kuba udafite ibindi bintu bihugije urayakoresha gute so muri icyo kintu cyo gucunguza uburyo umwete dukeneye no gufata umwanya umuntu akibaza ngo aya mahirwe mfite y'uyu mwanya uhagije ndaza kuyakoresha gute kuko iyo utayakoresheje amahirwe burya cyangwa se opotunite izana izifite amababa hari umunsi igeraho ikagenda evuri opotuniti kamuzi wizi wingizi endi wandi iti wiri furaya we endi wiri noti hafi opportunity niyo mpamvu rero pawule yavuze ngo nimubeho nk'abapfu nimubeho nk'abapapa nimubeho nk'abadafite ubwenge ahubwo mubeho nk'abafite ubwenge mwabaho nk'abafite ubwenge mu buhe buryo mu gihe cyose muri gukoresha amahirwe mufite imbere yanyu uri gukoresha amahirwe ufite imbere yawe ubwo ni uburyo bumwe wakumvira ijambo rya mucunguza uburyo umwete ariko nanone ubundi buryo bwo kuryumva ni uburyo bwo gucungura iryo jambo ryitwa gucungura ubundi rivuzi iki mu zindi ndimi ni ridimingi cyangwa se buringingi ridampishoni cyangwa se ridampusiyo gucungura ni ukuvuga hari ikintu cyari kigiye gupfa ariko urongeru uragicunguye urongeru ukivanye ahaba icyari kiri kigiye cyakongera kugira ubuzima mu yandi magambo nabivuga gute navuga ngo hari amahirwe hari umwanya ufite hari igihe ufite icyo gihe gishobora gupfa ubusa rwose ukabona ndanabibona no kuri za sosho midiya abantu benshi baravuga ngo dusimbu uyu mwaka wa makumyabiri makumyabiri akavuga ati uyu mwaka tuwusibe mbese dusubira aho azi twongere tujye gutangira mu kwa mbere ariko ibyo ntibizabaho naho babivuga nka joke ariko ntabwo bizabaho ese uyu mwaka wuzuyemo kovidi urimo loki urimo semi semilokidawuni urimo ifungwa ry'amashuri urimo sosho disitensingi hawu keni wiri rimiti icyo ni ikibazo ukeneye kwibaza nk'urubyiruko ni gute na ya umwanya wanjye mu gihe nta kijya kwiga mu gihe ntagifite akazi mu gihe ntagifite ya sikedo isanzwe hawuke nayo ridimu zizi tayime ni gute na awucungura kugira ngo nukoreshe ibikwiriye mu kigero bavuga ngo ni ijambo kayirosi ni ugukoresha kayirosi ni ukuvuga gukora ikintu gikwiriye mu gihe gikwiriye ni ukwibaza rero ngo ni iki gikwiriye muri uyu mwanya kugira ngo mbashe kuba nagikora ahandi yasoreje hakomeye aravuga ngo rero ntimukaba bapfu ahubwo mushake uko mwamenya ibyo umwami wacu ashaka aho niho rero wowe ntiwicara ugashaka kumenya uko wakoresha uyu mwanya ushobora kugira ibitekerezo byiza gudayidiyazi z'uburyo wabikora ariko ni wimvorvingi mani wahamuremya iwawe iti will make a difference ntusabe impano ukavuga ngo mwami ngewe natunguwe na makumyabiri makumyabiri ngewe natunguwe na covid natunguwe no kuba ntari mu ishuri natunguwe no kuba ndashobora guhura n'inshuti zanjye natunguwe n'uko imipangu yanjye yose yapfuye ariko wowe ntibyagutunguye what is on your heart for such time as this niyo mpamvu upfa atubwira ngo dushake uko twamenya icyo umwami imana adushakaho reka wenda mvuge angana ku musozo amwe mu mahame yadufasha amwe mu mahame yadufasha mu gihe turi gureba uburyo twakwiyubaka mu gihe nk'iki ngiki kubera ko uko tuziyubaka bizaba bitandukanye bitewe n'icyo buri wese imana imuhamagarira bitewe n'icyo buri wese imana imushakaho bitewe n'icyerekezo cy'ubuzima bwawe ariko hari amahame acorosikatinga kuri buri wese yagufasha muri iki gihe cyo kwicara utekereza ngo how can i equip myself while it is still possible while i can so ayo mahame rero ndavuga agera kuri atandatu nze kongeraho ibindi bintu bigera kuri bine byagufasha mu buryo buri purakitiko aya mahame yagufasha kwiyubaka mu kwiyubaka mu gihe bigishoboka ihame rya mbere ukeneye kwibuka ukeneye gukomeza gutekerezaho menya ngo ubuzima ni impano y'impano bityo rero yikoreshe neza ubuzima ubayeho ushobora kubona busa nkaho ari ubwawe ushobora kubona iyo ndyamiriye yo ntagize icyo nkora who cares ninde mbangamiye ntawe mbangamiye ariko ndagira ngo nkwibutse iki ngiki your life is not your own your life is a gift from god so you better take care of it kubera iki kubera ko umunsi umwe izakubaza uko wakoresheje impano yari yaguhaye iyo usomye mu bakora ino ba mbere mu gice cyaho cya gatandatu mu wa cumi n'icyenda kugera makumyabiri haravuga ngo ntabwo turi abacu ngo twigenge kubera ko twaguzwe amaraso y'igiciro ariyo maraso y'umwana w’imana what has it mean it means ntabwo nkeneye gutekereza ngo uyu mwanya mfite ni uwange ubu buzima mfite ni ubwange oya ni impano imana yampaye i am a steward ndwigisonga kirindira imana iby'imana yampaye bibiri bivuga mu buryo butandukanye hari aho ikoresha imigani itandukanye yesu yatanze umugani wa mina atanga n'umugani w'itaranto ariko muri uwo mugani hagenda hagarukamo ikintu kivuga ngo buri wese yahawe ibikwiriye ubushobozi bwe ubuzima ubayeho aho uhagaze uyu munsi aho ngaho ni ho hagukwiriye icyo kwibaza ni ukwibaza ngo uzi ko ari impano Imana yaguhaye ubuzima ni impano make a good use of it iyo ni ihame rya mbere ryagufasha muri kino gihe cyo gukanguka kugira ngo wiyubake icya kabiri rero ubuzima bwo ku isi umuntu abaho abubaho rimwe gusa so ubu buzima uri kubaho it's your life this is your life ntutekereze ngo uri kubaho ubuzima ni nk'aho uri mu myitozo ni nk'aho uri muri mu matizi yo kwimenyereza uko ubuzima buzabaho oya ubu ni bwo buzima uri kubaho ntabwo nzibagirwa umunsi ngira ngo hari nko mu bihumbi bibiri na rimwe mu bihumbi bibiri na rimwe niga muri kaminuza nabanaga n'abantu badakijwe umunsi umwe baransakuriza cyane bansakurije mfata umwanya wo kuvuga ariko ko nashaka kwigira aba bantu bakabasakuza ubundi baravuga iki ndicara navuga ariko ntega amatwi numve. e ngiye kumva umwabwiye n'umvumwabwiyundi ngo mu gifaransa aramubwira ngo la vi na pa do buriyo mbishyize mu cyongereza life has no draft ubuzima uri kubaho ntabwo ari buruyo ngo ejo uzajye kwandika kuri poropure uyu munsi nibwo buzima bwawe ibyo wakoze uyu munsi ibyo ni nibyo byanditswe ku munsi w'ubuzima bwawe witwa iyi tariki niyo mpamvu rero ukeneye kwibuka ko ubuzima ubayeho ububaho rimwe gusa iyo usomye ijambo ry'imana mu mubaheburaye igice cya cyenda umurongo wa makumyabiri na karindwi ijambo ry'imana riravuga ngo abantu bahawe kubaho inshuro imwe gusa nyuma yo kubaho inshuro imwe bagapfa rimwe nyuma yo gupfa hakaza urubanza nyuma yuko gupfa byose bizaba birangiye n'ibirangira hakurikireho urubanza icyo ni ikintu ukeneye gutekereza ubuzima bwo muri iyi si tububaho rimwe gusa ntabwo tuzongera kububaho hari za belief system zibaho zitandukanye abemera incarnation, abemera ngo ubungubu nshobora kuzapfa nkazahinduka wenda se ihene nkazongera kuzuka ndi ihene ariko ntabwo aricyo bibiri tubwira. bibiri biratubwira ngo "We live once, we die once, after that, there is judgment." ibyo ni ibintu dukeneye kwibuka Ihame rya gatatu ubuzima bwo kuri iyi si ni bugufi ni bugufi cyane ugereranyije n'ubuzima bwa eterinite mu yandi magambo ubuzima bwo muri iyi si ni akantu gato cyane ariko ni gato kagereranyije na eterinite ubuzima bw'iteka ryose ubwo buzima bw'iteka ryose bugirwaho ingaruka na ka gahe gato tubaho turi muri iyi si nibyo munsi yatubwiraga atubwira ngo ubwo tumara kuri iyi si Ni imyaka mirongo irindwi gusa n'imyaka mirongo inani gusa ngo ariko kwibyira byayo ni ibintu bike cyane mu yandi magambo biravuga ngo ubu buzima ubayeho uyu munsi ni bugufi yubeta meke gudu yuzo vidi ariko ikigeretse kuri ibyo wibuke ko bufite mpakite ku buzima bw'iteka ryose uzabaho swati imbere y'imana cyangwa se kure y'imana utandukanye nayo so niyo mpamvu rero ukeneye kwicara ugatekereza ku buzima ukavuga ngo ariko muri iki gihe ubu buzima mbayeho muri iki gihe cya covid how can i live a life worthy living mu yandi magambo how can i live a life with an impact kubera ko ubuzima bwo muri iyi ni bugufi ugereranyije na eternite niyo mpamvu dukeneye kububaho twibukako nubwo ari bugufi bugira ingaruka kuri eterinite ihame rya kane nshaka kuvuga muri ubu buzima rero bwa bundi bw'uyu munsi bubeho ufite perisipikitive eterinire ufite kuburebera muri eterinite ufite kuburebera mu buzima bw'iteka ryose mu yandi magambo iki biba bishatse kuvuga invesite in iterinite tudeyi noti tumoro tudeyi ibyo ukora byose ubikore ufite perisipikitive terinere ushaka kwiyubaka datsi riri gereyiti ariko uribuze kwiyubaka mu bigi uribuze kwiyubaka mu bitanyuranye na valeri eterinere mahame shingiro y'iteka ryose kubera ko niba uyubaka mu by'ubu buzima gusa ukabyubakaho uyu munsi gusa akaba ari ibyo urebaho ushobora kuzagira ingorane ejo hazaza kubera ko watakaje iyo peresipekative eteraneri reka mbivuge nkoresheje amagambo ya paul nanone abwira timoteo muri timoteo wa mbere igice cya kane umurongo wa cumi na kabiri ushatse warangiza icyo gice kugera kuri cumi na gatandatu paul yamubwiye amagambo menshi aramubwira ngo ujye ugira umwete wo kwitoza kubaha imana ngo kubera iki kubera ko kubaha imana gufite umumaro muri ubu buzima bw'uyu munsi ariko n’ubwiteka ryose arongera aravuga ngo ariko kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bike cyane bivuga iki rero bivuga ngo hari ibyo wakwiyubakamo bikakugirira umumaro muri uyu munsi ariko ukeneye kwibaza ni gute ndi ndikwiyubakamo byagira umumaro muri eterinite bikaba bifite impakite muri ejo hanjye hazaza muri eterinite icyo ni ikintu dukeneye gutekerezaho mu gihe twiyubaka ikindi kintu cya gatanu cyangwa se ihame rya gatanu bibiri yari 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 ariko ndashaka kuryifasayizinga ku bw'uko ubuzima ari impano y'imana ku bw'uko ubuzima bwa hano mu isi umuntu abubaho rimwe gusa ku bw'uko ubuzima tubaho hano mu isi ari bugufu ugereranyije na eterinite ku bw'uko dukeneye kubaho dufite perspective teraneri dukeneye noneho kwibaza ngo mwami ni iki ushaka ku buzima bwanjye mu gihe nk'iki iryo hamwe rero riravuga ngo shaka uko wamenya Imana igushakaho mu gihe nk'iki ngiki nibyo aba efeso hatubwiye mu gice cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi havuze ngo mushake uko mwamenya ibyo umwami ashima kuko ibyo umwami ashima nibyo bifite valer eterinete mu kwiyubaka kwawe ibaze niba uri kwiyubaka mu bifite valer eterinete ese ibingibi imana irabyapuruva ese ibingibi imana irabireba kubera ko habaho uburyo bwinshi bwo kwiyubaka umuntu ashobora kwicara akavuga ati genge kwiyubaka mu bijyanye na poronogarafi akaba ari iyo ngiyo ahugiramo kubera ko icyo uhugiyemo ni nacyo uzahugukiramo akaba ari ibyo ngibi byaha umwanya ubundi ashobora kuvuga ati ngenge kwiyubaka mu bijyanye n'amafilime ngenge kwiyubaka mu bijyanye n'iki n'iki ariko icyo wiyubakamo cyose ukeneye kubanza kumenya ngo ese ibingibi umwamara bishima ese ibingibi imana irabyemera ese ibingibi bizagira impakiti kuri eterinite cyangwa ni impakite inyangiza uyu munsi ariko ntizagire umumaro mu gihe kizaza irindi hame rya nyuma rero rinakomeye dukeneye gutekerezaho ni ihame ry'ikibazo na ry'isi ikibazo kubera ko nifuza ko buri wese agitekerezaho iyi kovide nayinitini situation is it a problem to me or is it an opportunity gusubiza ni ukwawe ese iki igihe cya kovide cumi n'icyenda cyahinduye ubuzima mu buryo butandukanye ese ni ikibazo kuri gihe cyangwa ni amahirwe kubera ko iti woru dipenda onu hawu yu ati nuwubibona gusa nk'ikibazo ntabwo uzakoresha ayo mahirwe ariko nusaba imana ikagufasha kubibona nka oporutinite uzakoresha iyo porutinite kandi zarangira uvuga ngo imana ishimwe ko habayeho kovide nayinitini reka mbivuge wenda muri shoti tesite mu bihumbi bibiri na gatatu n'igaga muri kaminuza twagiye mu biruhuko mu kwezi kwa gatandatu twumva mu kwezi kwa cyenda tuzagaruka tukaza mu ishuri nk'uko bisanzwe nk'ibisanzwe mu bihe by'ibiruhuko kuri kurya ntabwo wabaga ari umwanya wo kuruhuka wabaga ari umwanya wo kuvuga ngo n'iki nakora n'iki nakwemvesitisamo n'iki nange na cyanyubaka muri icyo gihe rero nashatse ahantu njya gukorera sitaje ku vorotiyaringa mbyita sitaje ariko mu by'ukuri yari ubwuku ku vorotiyaringa njya ahantu mu bitaro bimwe muri ibyo bitaro nafashaga nk'umupisikologe uriya mforomasiyo ariko mu by'ukuri nta mushahara na rimwe afite ugaragara n'ibindi nk'ibyo Bamaga ashobora kumfasha kubaho ariko mu by'ukuri kubera ko hari na kure y'iwacu kandi ngomba no gukodesha inzu njya mu biruhuko rero nzi ko ari ibisanzwe nsaba iyo sitaje cyangwa se ku volontiyaringa nda volontiyaringa nk'ibisanzwe ariko reka nkubwire ndashimira imana cyane kuba hari ibyabaye muri icyo gihe cya bibiri na gatatu byagize impakite ku buzima bwanjye uti ni ibiki aho hantu nari ndi ku volontiyaringa igihe cyarageze turasezera tuzi ko tugiye kugisubira ku ishuri hanyuma ntitwaba tugisubiye ku ishuri baravuga ngo umwaka uzatangira mu kwezi kwa mbere mbega ukuntu twacitse intege mbega ukuntu twibajije ibibazo byinshi mbega ukuntu twumvise ducitse intege ariko ndavuga ngo ke ubwo banyongereye igihe si ngiye gusubira iwacu ngo njye kwicara mu cyaro nge nirirwanda ngaramye gusa oya reka nongere nsabe banyemerere kuba nakomeza gukora banyemereye gukora muri icyo gihe rero cyo gukora hari ibintu bibiri byabaye byagize pate ku buzima bwanjye byahinduye ubuzima bwanjye icya mbere ni abantu twahuriye aho ngaho abantu twahuriye aho twabanye bisanzwe ariko byarangiye babaye inshuti zanjye ndetse n'uyu munsi tukiri inshuti nyuma y'imyaka irenga cumi n'irindwi bamwe muri bo baje kugira umumaro mu kindi kintu cyabaye kuko muri icyo gihe naje kumenya ko hari konferanse yagombaga kubera i inayirobi iyo konferanse kubera ko nyimenye ntangire gusevinga udufaranga bampaga kugira ngo ndebe ko nazajya muri iyo konferanse yewe biza kurangira ndafite amafaranga ahagije kujya muri iyo konferanse icyaje kuba ni kimwe rero umwe muri za nshuti nabonye aho ngaho yamenye icyari ku mutima wanjye umunsi arambwira ngo ndagushaka eee ntibaze uyu muntu ushaka akaba bimbwiye ku mugoroba akaba ambwiye kumusanga iwe yari n'umukobwa arekana nabivuge gutyo umukobwa e mpabwo ni none wasanga ari umutego agiye kunturamo ngenda ariko nyine nyuma yo gusenga nikokinze ibintu byinshi nashyizeho sitarategi nyinshi cyane mpageze ikintu kimwe yambwiye cyaneye ubwoba ariko uyu munsi nibwo nsobanukiwe imana yari iri gukora yarambwiye ngo imana yambwiye ngo nguhe amafaranga yose ukeneye kugira ngo ujye muri iriya konferanse eee ndavuga n'ibyo bishoboka biteze ndambwira nari ko nanifite ibihumbi bigera kuri mirongo itatu kandi ubwo hariya akeneye ibirenga mirongo inani atiweya atiweya ayo yanduza uzayakoresha ibindi ariko jya imana icyo yambwiye ni ukuguha amafaranga yose ukeneye so genda rero ukore igihe ntikigera cyo kugenda uzaze ngo ayo mafaranga ntabwo nibagirwa ukuntu nasohotse ngendansenga mva aho hantu uwo mukobwa yari atuye nagiye mbwira imana ibintu rimwe na rimwe abasore kera bajyaga bavuga ngo icyo ushaka urakibona ngenda mbwira imana ntibahantu urahanangaje icyo ushaka gitumye unyohereza na irobi gitumye wemera ko njya muri iyi konferanse ariko uzakibona icyo nshaka kuvuga muri ibi ni ikihe rero muri iyo konferanse nagiyemo yitwaga komishoni tuwutawuzeni eni fo niko bari bayineminze muri icyo gihe kubera ko yarangiraga bibiri na gatatu yinjira muri bibiri na kane muri iyo konferanse yitwa komishoni niho imana yavuganiye nanjye yuko yifuza ko nyikorera ubuzima bwanjye bwose aho niho hambere numvise Imana impamagarira imbwira ngo ibe byo ngo ushakaho mu buzima bwabo iyo rero nza guhusha nka giwacu nk'imyaga nkavuga ngo urabona ngo batwongereye igihe vakanse zabaye ndende ese ubundi bizagenda gute ese ubu tuzajya twiga gute si mbibone nkawe porutinite mbonye uyu munsi ntabwo mba nicaye hano munsi uyu munsi ntabwo muba mwamusabye kugira ngo mbigishe wenda nshobora kuba ndi umu sayikologisite ukomeye cyane ariko ntabwo uyu munsi mba ndi kubabwira amagambo ndi kubabwira uyu munsi ndayababwira kubera kwiyo icyo gihe cyasaga ntaho kigoye yego ntabwo wakigereranya na kovide ariko icyo gihe natwe cyari kitugoye ariko nakibonye nkawe porutinite bihindure ubuzima bwange niyo mpamvu rero nawe nk'ubu challenging nkubaza iki gihe cya covid is it an opportunity or is it a problem to you ukubibona ukubisubiza bifite impact ku buzima bwawe bw'uyu munsi ndetse n'ubwiteka ryose bufite impact ku cyo uzimarira icyo uzamarira abandi n'icyo uzaba mu bwami bw'imana niyo mpamvu nkugira inama ngo please remember this is an opportunity kuberako imana yari ibizi ko uzaburiho iki gihe igushyiraho kubera ko yari azi ko izanagufasha no kubinyuramo ibyo waba unyuramo byose rero luka ati asi eni oporutiyuni mu gusoza reka mvuga ibingibi hari ibibazo ukeneye kwibazaho byagufasha mu kwiyubaka mu gihe nk'iki ngiki ikibazo cya mbere ndavuga bine gusa hari byinshi ariko ndavuga ibibazo bine gusa ikibazo cya mbere nshaka kuvuga ni ukeneye kwibaza iki kibazo niki nakwiga muri iki gihe kikanyungura kikanyubaka kikaba inadedi value ku buzima bwanyu ibingibi ukeneye kubitekerezaho cyane kuko hari igihe umuntu atekereza akavuga ati ukareba ku byo udafite ariko ntubona ibyo ufite reka nkubwire kimwe mu bintu umaze kwiga muri kino gihe cya kovide kubera challenges zabayeho n'ibindi bitandukanye ubu hari ibintu byinshi nize muri kino gihe bijyanye na ayiti bijyanye na n'ikoranabuhanga umunsi hari webusayiti tugira mu kazi umunsi gahenze kuyapudetinga ariko mbere niba ashoboraga kumbaza aho biva naho bige ariko kubera igihe cya kovide nafashe uwo mwanya ni uko babikora kandi uyu munsi numva andi fiyeri yo kuba byonyine nashobora gukora icyo ngicyo ntabwo nzi Imana izabikoresha ejo hazaza hari iyo bavuze ngo hari kode ngo kodinge n’ibiki kera numvaga ari nk'igishinwa ariko uyu munsi nshobora kubanza aho najya ngashaka ikintu runaka kikamfasha mu bijyanye na ayiti hari ibyo ndi kwiga muri dizayiningi ibyo byose ni opotuniti ushobora kuvuga ndabikurahiye ya mafaranga ukoresha za data ukoresha ureba filime cyangwa se yutubu n'ibindi buriya ushobora kuzikoresha ureba ibikubaka ukeneye kwibaza icyo kibazo rero wati keni ayi lani tudayi dati wili biyiladi valiyo tu mayi layifu kubera ko sikili ni yaba ntoya ushobora gusanga ari ugushushanyo ushobora gusanga ari ukwiga gukora ikintu runaka ushobora gusanga reka wenda n'iki nkivuge ubwo nazaga hano nagize ikibazo cy'imodoka ipine riratoboka ritobotse nari mfite amahitamo abiri ndagerageza kuryikorera cyangwa se ndahamagara umuntu mbe sitake bingore nyo be gukomba igenzi nakoresheje uburyo bwa mbere nagerageje kuryikorera kugeraho nabishoboraga nicyo cyatumye nshobora no gukomeza urugendo nkaza kugira ngo n'iyi videwo ibashe kuba yashoboka so iyo ni sikiri kumenya gukura ipine ku modoka ushobora kugira ngo nibyo aba mekanisiye gusa ariko ntawe uzi icy'imana izabikoresha mu buzima bwawe hari igihe uzaba uri ahantu utari bubone mwe nabo bantu niyo mpamvu ukeneye kwibaza wotu kenayi lani wota kenayi imvesitini tudeyi wici wili biyiri nadevaliyu tu mayi layifu icyo ni ikibazo cya mbere ikibazo cya kabiri ukeneye no kwibaza ni ikihe gitabo nasoma ariko ubu koko uzabe wicaye mu rugo igihe cyose uzakirangize udashobora no kwerekana n'igitabo na kimwe wasomye thatw be a waste of time. and kandi reka mbikubwire gutya niba uzi gusoma ikinyarwanda ukaba uzi gusoma icyongereza ukaba uzi gusoma igifaransa ukaba uzi gusoma ikintu mu rurimu rwoa riro rwose opportunity that's an asset you have so kurangiza iki gihe udasomye igitabo it makes me feel sad ndi umuntu ukunda gusoma iwange ngira ibitabo bitandukanye singiye kubiteza mwese ariko wazakenera igitabo cyo gusoma azaze kundeba ariko ubwo nyine uzaze wizeye icyo nzaguha aguha ikijyanye n'iyobokamana Nushaka icya mathematics ntabwo ari jya waza kureba ariko nushake icyakubaka mu bugingo please come and talk to me icyo nshaka kuvuga ni ikihe rero nkunda gusoma ariko umwanya ukambana muke kuburyo numvise ngo hari umuntu wabuze ico i don't undestand him kubera iki wabuze nigitabusoma reka nanabwire uh, n'abafite za, za telefone ushobora kuvuga badushyireho social distancing i cant go anywhere asinajya kuri library sinajya hehe ubu hasigaye hariho za app zifite free books ushobora downloadinga ukaba so nta na, rwitwazo dufite ukeneye kwibaza rero ngo which book can i read today kugira ngo binyubake byubake my understanding my knowledge my skills my my career kuko ntabwo ari ugusoma ibivuga amatayo n'amariko gusa ushobora no gusoma ibindi bivuga kuri uh, science n'ibindi bitandukanye what is your interest gira igitabo soma kijya muri iyo interest icya gatatu ni ubuhe bumenyi nkwiye kwiyungura mu gihe ngiki what skill what skill cyangwa se sindi bubyita ubumenyi gusa nka skill yo gukora gusa ariko ushora no kuba ari understanding do i need to read history ku buryo numva history mu buryo butandukanye do i need to read geography do i ariko gira ubumenyi runaka wiyungura ku buryo umunsi covid need... izaba yarangiye uzavuga ngo covid yabayeho ariko muri icyo gihe cya covid that's when i acquired this skill ni gihe niyubatse mu iki kintu ku buryo ntuzajya wibuka covid gusa ahubwo uzajya wibuka iyo sikili washoboye gukora kubaka mu buzima bwawe ini saci tayime azi disi hanyuma ndangiza ni hehe najya agufasha donti thinki abawuti yuwa selfi onulayini wibaze ngo ni hehe najya ku ni iki nshoboye nashobora kugira icyo mfashisha undi muntu navugaga ibyo gusoma ubu wasanga uzi gusoma ariko umukozi w'iwanya atazi gusoma ubuko kuzabure no kumwigisha gusoma ushobora gusanga uzi gusoma uzi gusoma icyongereza ugasanga hari umuntu ushobora gufashisha icyo cyongereza uzi bityo bikaba byamugira urumaro so try to seek somewhere you can help ese niiki gikenewe muri karitsiy wacu ese n'iki gikenewe ku murenge aho ntuye n'iki iki gikenewe muri kartier ese bakeneye i go to volunteer ese kuri wakenewe wakenewebiki ese mu yindi miryango ya gikristo mu bindi bintu of interest is there any need they have that i can meet with my hands with my skills with who i am so brothers and sisters i want to end here ndashaka kurangiza mvuga iki kin iyi covid situation ntabwo yatunguye imana nubwo wowe yagutunguye kandi hari impamvu imana yemeye ko covidi ibaho nawe uriho ungana uko ungana uri aho uri uyu munsi uzi ibyo uzi uyu munsi ufite amahirwe ufite uyu munsi ndabizi hari byinshi biguca renginga ndabizi hari byinshi wumva byahungabanye mu buzima bwawe but the choice is yours are you gonna take this time opportunity you take it as just the problem ball is in your hand ese iki gihe uragifata nk'amahirwe imana iguhaye cyangwa uragifata nka nk'ikibazo kiri imbere yawe amahitamo na yawe reka dusenga imana mwami imana yacu tugushimiye ko wowe uri imana nyir'ibihe wowe ntabwo ujya utungurwa mwami nibuka mu bihe bya jenoside uburyo najyaga nibaza kubera iki navutse muri kino gihe kubera iki ntabayeho mbere cyangwa se nkumvuka ibihe bikomeye byararangiye ariko uza kumwishyurira ikintu gikomeye ibi nibyo byakunyuze ibyo nibyo byakunejeje kubera ko ntabwo wifuzaga gusa ko inyuramo ahubwo wifuzaga no gukoresha ubuzima bwanjye ndasengera buri wese wumvise aya magambo mwamenye ngo ngo we yaratunguwe ariko we ntiwatunguwe aho kwibaza no guhangayitswa n'ibi bihe reka umuha amaso yo kubireba nka opotunite bityo akoresha aya mahirwe mu kwiyemvesitisamo mu kwiyubaka ndetse no mu kwiyungura ibindi byinshi cyane kubera ko hari byinshi umuhamagarira biri hano imbere reka rero ngo usabe ngo mwuka wera ufashe buri wese gutekereza kuri aya magambo unamufashe no kumenya icyo uri kuyavugaho mu buzima bwe utari mu buzima bw'abandi gusa ahubwo mu buzima bwe bwite amenye n'icyo uri kumusaba bityo anagusabe agendane nawe umushoboze kugira umutima w'ubwenge utari buze gutuma abaho nk'umupfu ahubwo abeho nk'umunyabwenge bityo abashe kugira ibyo yiyubakamo bizamufasha we ku giti cye ariko bigafasha na sosiyete ndetse n'ubwami bwawe kandi ku bwiteka ryose urakoze rero ukomeze gutanga umugisha kuri buri wese wumvise aya magambo ni mu izina rya esi twizeye amen